Nk'ibara bambwiye ko uri mu muryango, ndavuga nti reka nze nkuramo nta nubwo twaherukanaga. Ese uranyibuka? Reka nakubonye mu bukwe bwa Gakeri. Yego, baraho. Mukecuru, ni Matayo. Matayo namubonye. Wamubonye, wamumenye, yampaye inka rero. Hepfo aho ngaho muri aho? Aha ngaho turi aho. Reka reka. Buke buke nanjye nakunze. Njyewe nsigaye mbona ari ikindi gihugu, nta ikindi hantu. gihugu. Nanjye nagiye ndwaragurika, sinkagira aho njya, ni ukuzamurwa n'ibitabaro gusa. Abana se bari aho? Abana bari aho. Ndabaherutse se, heruka nshyize mu gasozi. Barashaje, ntabwo wajya mu gasozi ubu ngubu. Najyaga nzi inaha nkabura ukuntu ngera hano kandi. Ugeze mbese? Simperuka se. Aza muri mu matabaro araboneka. Naherukaga mu itabaro rya ntuza ryo kwa Tayimana. Ryo kwa Tayimana, umwana wa Tayimana, umudamu wa Tayimana yapfuye. Ubundi naherukaga mu cyunamo cy'umwaka ushize. Imana. Ubuguhe? Umudamu we se yapfuye, we yari afite. Umugore yari afite hariya mu Kabuga. Ndabizi. Ariko ba Benine tuba tubonana, na Laurence tu. Abajya ku gasozi murabonana bose? Yego. Abakobwa se? Abakobwa bari aho.